Ubuzima bwacu ni impano ndetse n'ingabire twahawe ku buntu. Si ibyo gusa kandi ni umurage wagenewe buri wese kugira ngo awukoreshe ibikwiye. Ariko nyamara nubwo abantu bitiranya ibintu, ubuzima si ukuba umuntu ahagaze cyangwa ashobora gukora ibintu runaka kubera ko anyeganyeza ibice by'umubiri we, ahubwo ni uburyo umuntu akoresha nyine ubwo bubasha afite, noneho akagira ibyo akora. Burya hari n'abariho batariho. Rimwe wumva bavuga bati uriya yapfuye ahagaze, abandi bati yewe uriya ni nyakwigendera. Ese ko ibyo babibwira umuntu uriho babiterwa n'iki? Mu buzima habaho byinshi: kuvuka, kurerwa, gukura, gukora ibikorwa mu gihe umuntu amaze kugira ubwenge, ndetse bikanarangira apfuye. Ibi byose nibyo twita ubuzima. Bityo rero ubuzima ni nk'inzozi. Kwibeshya no kumenya ukuri, urukundo ndetse n'urwango byose bishyingurwa ahantu nyuma y'igihe kirekire, bigashyirwa ahantu mu ibanga, bigatuza kandi nyuma bikazibagirana burundu. Ese dukora iki? Twagakwiye gukora iki? Ese tugomba gukora iki? Nyamara hari n'abitwaza urukundo ngo barimo gushaka ubuzima. Ni ukubera iki? Reka nongere ngushimire wamaze gukanda subscribe kuri iyi channel ya YouTube Imirasire STV, ndetse nawe dukurikira mu bundi buryo, ugakunda inkuru tugenda tukugezaho buri munsi. Ariko utarayikanda, niba wibuka igice cya 14 cy'iyi nkuru, urukundo nyarukundo, uko ubuzima bwacu bwahindutse umwanda, uribuka ko cyarangiye ubwo uyu musaza Alikimu Makabe yaragikomeje kubarira umusore Lucas. Twatangiye atubwira iyi nkuru, amubwira ati njye bakimara kumpa yanjye, aho nari ndi gukora mpakurura imizigo, nahise mpindukira vuba vuba nerekeza aho nasize Asha ngo ndasanga hari icyamubayeho, ariko kugera aho namusize nkubitwa n'inkuba itagira umurabyo n'amazi, nyuma yo gusanga aho namusize ntawuhari. Niba rero usigaranye amatsiko y'uko ibyakurikiyeho byaje kugenda, uyu ni wo mwanya kugira ngo ubyumve muri iki gice cya 15. Reka nkwibutse ko niba utarakanda subscribe kuri iyi channel ya YouTube, reba hano hasi ahanditse subscribe mu ibara ry'umutuku maze ukandeho, kugira ngo buri uko dushyizeho inkuru ujye uhita uyakira bitakugoye. Reka nere kwirirwa ngutindira rero, twumve ibyakurikiyeho uko byaje kugenda. Nkimara kubona ko ntawe uhari, umutima wahise utangira kumpondagura unshinja ikosa ryo kumushyira ahantu ha wenyine. Umutima warampondaguye, ubwoba nabwo bwinjira mu mutima buwubyiganiramo, ibitekerezo byo byisukiranya mu mutwe wanjye ku bwinshi, bituma nibagirwa n'ikinteye kuba gutyo. Nyuma ya masegonda nka 40 nahise nigarura nsubiza amaso ahantu nasize Asha, kuko natekereje ko ndebye nabi, ntiyumvisha ukuntu yaba adahari. Narongeye nitegereza neza aho namusize, ndakanura cyane, nibwira ko ndimo kureba nabi, ariko ikintu nabonaga ni agacupa n'umugati ndetse n'akabuye nari namwicajeho. Nanze kubyemera. Niba iby'amaso anyereka ari byo, byatumye ntera intambwe ebyiri nsatiraho kuri ako kabuye. Nkagezeho ntangira gukabakaba nkoresheje intoki, kuko nari namaze gutera icyizere amaso yanjye numva ko yahumye, ariko ko nagakabakabye nisanze nteruye umugati n'agacupa bye. Gusa ibyo nabyo sinabyemeye, numvise ko n'intoki zibeshye. Nkoresha ukuguru ariko nkumva nkandagiye ibuye. Ako kanya nibwo nemeye ko iby'amaso yanyeretse ari ukuri 100%. Umutima uhita utangira kudunda nk'ingoma zo mu kabyiniro. Amaso atangira kuzana ibiciro yizunguza nk'ababyina ingwatira, umubiri wose uzana ibyuya n'ibishyuhe nk'iby'umuntu uri muri sauna massage. Gutitira byo byarenze urugero nk'aho mvuye muri firigo, amatwi yatangira kuvugiramo injereri nk'izo mu bishanga ziba zibisikana n'ibikeri. Umubiri wose warahindutse mera nk'igishushungwe, nibaza ukuntu nsigaye mpagaze nk'igiti kimwe mu butayu. Umuryango mwiza nari nungutse ukaba unshizeho mu gihe gitoya. Nakomeje kwibaza ukuntu ubuzima bumpindukiye mu kanya gato, nibaza ukuntu ngiye kubaho nta muntu n'umwe mbona imbere yanjye. Natekereje agaciro ko kugaragirwa, nibuka uburyohe bwo kugira uwo mubana agutega amatwi akakumva, nibuka urukundo rwafubikaga ubuzima bwanjye Nora na Asha bankundaga, ndetse sinirengagije uburyo Nora yari yaranyihaye wese.
ampa uburenganzira bwo gutembera nashaka nkoga mu mazi yo muri paradizo ye uko nshaka, nanjye nkamwitura kuyirindisha imbunda yanjye. Nakomeje kwibuka ijambo Nora yahoraga ambwira ati ndagukunda ndetse igihe nzaba ndi kumwe nawe ibihe byose tuzarangwa n'umugisha ugeretse ku mahirwe n'urukundo. Ibihe byose nzajya mparanira ko uzajya ambona akaba yakubonye. Nzajya nkurwanira ishyaka ntumuhundagazwaho ibyivugo n'impundu z'urwunge. Sinzigera nkujya kure aho uzajya uba uri, nanjye niho nzajya mva ndi turi kumwe ibihe byose. Iri ni isezerano ridashira nguhaye. Lucas. Ibyo byose uko Nora yabimbwiraga byavaga mu magambo akabinyereka no mu bikorwa. Ibyo nakomeje kubyibuka ndetse nibutsa uburyo yambwiraga ndyamye mu gituza mpanze amaso ye meza ndetse yayateretse neza mu buryo nkunda. Noneho uburyo yamwenyuragamo byatuma umutima wanjye utahwa n'urumuri kuko yabikoraga neza, nkumva utuntu tunyirukamo umubiri wose. Bikarangira twahuje iminwa tugakomeza tugatwarwa tugasanga twahuje n'ibindi byose, no gusanga ninjiye muri paradizo nkisanga nibereye mu mudendezo n'umunezero. Ibyo uko nakabyibutse byose nisanze ibitekerezo byongeye kumpuza nawe, turi muri bwa buzima bwiza nk'umugore n'umugabo. Nyuma naje kwigarura nikora ku bituza ngo nkore kuri twa dutama twiza twa Nora nk'uko nabikoraga ndyamye mu gituza, ariko ndamubura. Nakomeje kwikoraho nzi ngo ndi kumukorakora nk'ibisanzwe ariko ndamubura. Umujinya waranyishe nsakuza mpamagara mu ijwi rirenga kandi ryirangira nkiririmo nyiramubande mvuga nti Nora. Ndongera nsakuza ntonoma nk'intare yica umwana mvuga nti Asha. Nkimara gusakuza gutyo nahise mba nk'uvuye mu nzozi, mu kubura amaso mbona nzengurutswe n'imbaga y'abantu. Ako kanya nahise mbona ko ibintu byakomeye, mbese maze guti baba mu bantu. Nazengurukije amaso mu bantu bose bari banzengurutse bancungera nk'umujura wibye cyangwa umusazi wambaye ubusa. Numva ndiyanze cyane, nazengurutse inshuro zirenga 10 nitegereza abo bantu. Ubwenge bugaruka ku gihe guhangayika no kubunza imitima biba byinshi. Nkiri aho ngaho natangiye kumva banseka, abandi bankwena, abandi bantuka ndetse abandi batangira kuntera ibintu by'ibishasha ariko basakuza ngo muhigamire umusazi atabasarana. Uko nakomezaga kumva amagambo nkomeretsa n'ibikorwa bintoteza ndetse bimpakato mu bantu, ubwenge n'ibitekerezo byatangiye gufunguka. Ntangira gushaka icyo nkora mu maguru mashya. Natangiye gufungura ubwonko ngo bumpe neza icyo gukora ngo nongere mbona Asha. Ntangira gushaka icyo namugurana cyose ngo mwisubize kuko natekereje ko hari abamushimuse. Ibitekerezo byabaye uruhuri, umutima urahabuka, ubwenge burindura busa n'ubutakaye. Mpita mbona ko Asha ari mu byago bikomeye, mpita mba nk'umusazi nk'uko abaturage bakomeje kubindirimbira. Nibuka amateka y'ubuzima bwanjye bwose yaranzwe n'agahinda n'akababaro, aho nahoraga mbitsa amaganya n'ibibazo. Naje guhozwa na Nora ndetse na Asha nk'umuryango mushya nari nungutse, ariko nkaba nkubuze. Ako kanya nahise mvuga ku mutima nti ngiye gutanga byose birimo n'ubuzima bwanjye, ariko nongere mbona urukundo rwanjye Nora n'umwana wacu Asha. Lucas. Ako kanya nahise negera abashungereye mbabaza niba nta mwana uri mu kigero cy'imyaka 2 babonye. Aho kunsubiza batangira kunsunika bampahana, abandi bakankubita imigeri, ingumi n'inshyi, ariko ibyo ntibinci intege ngakomeza kubabaza. Aho kumfasha bakansunika nakomeje kuzenguruka hagati y'iyo mbaga y'abantu bari banzengurutse, ari nako banteranira banteragirana cyane bansunika nkikubita hasi. Nkongera nkabyuka nabwo bansubiza hasi. Abaturage baranshinyaguriye, barantoteza, barampohotera, barankwena, banciraguraho, barankubita, mbese bankinye nk'umubyimba, bankinye ku mubyimba by'indengakamere, habura n'umwe ungirira impuhwe. Reka abo twakoranaga ubukarani nibo bari bayoboye igitero cy'abanshinyagurira. Ibyo uko nakomezaga kubikorerwa, agahinda kancenguraga umutima wanjye kakenda kuwusaturamo kabiri kakawuturitsa. Abantu bakomeje kunshinyagurira bampohotera nkaho ntari ikiremwa muntu. Nyuma nza kugwa gacuho, nubama hasi nshinze amavi n'inkokora ndetse n'umutwe ku butaka, nkomeza kurira amarira atemba asohoka hanze. Siniyemeye ngo yatembaga ajya mu nda kuko imyaka nari mfite ntabwo yari yagira ubushobozi
Amarira yakomeje gutemba ashoka ku butaka andi atemba ku matama yanjye. Ibintu bindi abantu bakomeje kunkubita imigeri yo ku kibuno ngo ndeke kubahenera ngo aho ndi ntabwo ari ku musigiti, nisanga ndyamye hasi nubamye. Nuko numva batangiye kunka bakaba mu mifuka y'ipantaro nari nambaye, komeza kwibaza ibirimo kumbaho. Umunsi wari uhatse byinshi, nko kuba nkoreye amafaranga menshi yo kumfasha kwita kuri Asha no gushaka Nora, akaba ari wo munsi mpuriyemo n'uruva gusenya nsuzugurwa kurusha inzoka, umutima ugashenguka kurusha ikindi gihe cyose nabayeho bwose. Lucas, abo bakimara kunkora mu mufuka bahise biruka bakomera cyane, ubona ko hari uwo bari kwirukaho. Bageze imbere batangira gusubiranamo, ubona ko barimo kurwana akaduruvayo kaba kenshi. Gusa ibyo ntabwo nari mbyitayeho, nari nifitiye ibimbabaje kurusha ibindi, nkomeza kurira nibaza icyo nkora ariko nkakibura. Nyuma y'akanya gato nagiye kumva numva umuntu nkoze mu mugongo asepfura ndetse arimo gutsikimba cyane. Ubwoba buranyica, mu guhindukira mpuza amaso n'umugore warimo kurira amarira atemba ku matama yakangwaho kuko yari apfukamye iruhande. Uwo mugore twatangiye kwitegerezanya mu ndoro y'agahinda, amarira yuzuye mu maso yacu twembi. Uko twagakomeje kurebana ntawe uvuga, nakomeje kumwitegereza neza, mbona ni wa mugore wamfashije wa munsi. Nari nafashe icyemezo cyo kuba ku muhanda akangaburira umuceri n'inyama nahoraga ndota, nyuma akandangira akazi ko kujya kuragira inka kwa Adirisi. Lucas, nkimara kumenya uwo mugore naratunguwe nibaza impamvu duhura ndi mu byago, gusa uwo mugore ntabwo we yahise amenya. Uko twakarebanye nagiye kumva numva baravuze ati musore muto ihangane, ibyakubayeho nabibonye, nubwo hafi ya bose baguteragije bakagutererana, menya ko utari wenyine, humura umwana wawe uraza kumubona. Ndakeka bamutwaye nta kibi bamugiraho, ahubwo ndakeka ko ari wowe bashaka bishoboke ko hari abo mufitanye ibibazo, bakaba bambariye urugamba rwo kukurwanya. Gusa gira icyizere ko wongera kumubona, kuko sintekereza ko wavukiye kubabara ubuzima bwawe bwose. Lucas, umugore akimara kumbwira gutyo nacecetse gato, nibaza ukuntu yamenye ko nabuze umwana. Nibuka ko abaturage banteragiranye bambaza niba nta mwana babonye, nuko nitse umutima nkiri impumu ndatuza gato. Burya iyo ugize amahirwe yo kubona uguhumuriza gato, umutima ugerageza gutuza, nubwo yaba atagukemuriye ikibazo. Mu by'ukuri isura yanjye yahise ihinduka, byatumye numva nongeye gukomeraho gato. Nuko ndahaguruka ndongera mpagurutsa uwo mugore, nuko nkomeza kumufata ibiganza byombi, mureba mu maso, duhuza imboni, amarira yuzuye mu maso ye amanukira ku matama. Nuko nirengagiza ko intoki zanjye zisa nabi, muhanagura amarira. Ndangije ndamubwira nti mama, murakoze cyane kundema agatima, kuko ndumva umutima wanjye usubiye mu gitereko. Ni ukuri uruhuye umutima wanjye wuzura impumu, imbaraga nsubijemo ngiye kuzikoresha kugeza mbonye umwana wanjye. Kandi neza ukomeje kungirira, Imana izayikwiture, bityo kuba witandukanije n'abandi bancinyaguriraga nkwijije ko nzabikwitura. Niyo ntazabasha kubigeraho, nkwijije ko abazankomokaho bazabyitura bazagukomokaho. Iryo ni isezerano rikomeye mbaye mbitse mu mutima wawe. Rero kubw'ibyo mpakanya mbanze njye gushaka umwana wanjye. Uwo mugore yahise ambwira ati ubuse disi uramenya umushakira he, ko n'abanye abasore bamujyanye arabarara. Nahise mubaza nti ngwiki, ngo wabonye abamujyanye, kuki utavuze koko? Umugore yaransubije ati mbabarira, ukuri ntabwo nabimenye, kuko ubwo narinje guhaha nabonye abasore batatu bari bunamye hano kureba, mbona barimo kuganiza akana gato kari gahari. Barangije baragaterura baragenda. None ubwo nari ngarutse kwishyura ibyo nari nagiye ntishyuye, nsanga uri kubaza niba nta mwana wari wicaye aha. Babonye mpita nibuka ka kana nabonye bajyana. Nahise mvuga nti oya we, ntibishoboka, wabonye bamujyana hehe? Uwo mugore aransubiza ati nabonye bagenda bagana mu cyerekezo cya ririya shyamba rya Modini. Ndavuga nti urakoze mama, reka ntabarire hafi bataramwica. Umugore yahise ambwira ati ayiwe musore, ugiye kwiyahura muri ririya shyamba wenyine? Ubuse ntibakwica cyangwa wibagiwe ubwicanyi bukorerwayo? Ese mubwira nti none se mama, urumva nakwicara ngatuza ngatimaza ntazi uko umwana wanjye ameze? Rwose sinatuza mbona umwana wanjye ari mu byago. Uwo mugore yahise ambwira ati birumvikana koko, ntabwo watuza.
umwana wawe ari mu mage n'amagorwa. Ndamusubiza nti nihashake haba ari n'irindi ry'ubwicanyi, ariko ngomba kwinjiramo ariko nkabona umwana wanjye agihumeka. Gusa nkujije ko nzagaruka kugushimira kubw'umutima w'ubumuntu uhorana, maze ngushimire nk'uko nabigusezeranije. Lucas. Ako kanya uwo mugore yabaye nk'ucitse intege, aranyegera ngo amo turahoberana, ari nako akomeza gutsikimbira mu gituza cyanjye, nuko muhanagura amarira mu maso, ndangije ndamwiyaka, ndahindukira ndagenda. Nkimara gutera intambwe ya mbere nagiye kumva numva yansingiriye ukuboko, ndahindukira nsubiza amaso inyumva, nuko duhuza imboni mu ndoro y'agahinda, numva baravuze ati amahirwe masa, umwana wawe mubona akiri muzima, nushaka kuza kundeba uzamanuke hepfo gato y'aka gasantere ku gipangu kigizwe n'irangi ry'icyatsi ubaririze iya senti. Umugore yamaze kuvuga gutyo nikiriza nzunguza umutwe, nuko andekura ukuboko ndahindukira ngenda nzamuka nerekeza mu ishyamba rya Modini. Ibyo gutekereza ko ndi kujya mu ndiri y'ubwicanyi ntibyari binteye ubwoba. Nakomeje kugenda nihuta, ngeze ruguru gato ntangira kubona amazu aciriritse ari mu nkengero z'iryo shyamba, nuko nongera umuvuduko mfatiraho mba ninjiye muri ako gasantere gakikije iryo shyamba. Gusa abantu baho bari bateye ukwako kuko nahuraga n'abasinze, abari gukina urusimbi, abatongana, abagore n'abagabo bafunze inguni, abandi barimo gusambanira mu nzira. Mbese abantu baho bose ibikorwa byabo byose ni ibyangwa n'amaso y'Imana. Ubwoba bwaranyishe, ntangira gutekereza ko bashobora kunyambura cyangwa bakanyicirayo, ariko kubera ko nasiganirwa no gutabara Asha umwana wanjye, nyuma y'akanya gato ishyamba nari nginjiyemo, mu kuryinjiramo nasanze ari ishyamba ry'inzitane ririmo ubuvumo buteye ubwoba. Iryo shyamba ryari rituje cyane, nta nyoni n'imwe ihatamba. Ubwoba bwatangiye kwiyongera buba bwinshi, ntangira kugenda nsodoka nk'urwaye amavunja. Ngeze aho mbona ibyo by'ubwoba bishobora kunyerereza gutabara Asha, mpita ntangira kumuhamagara mu ijwi rirenga ngo byibuze abamufite baze bampururiye, ariko uko nakomezaga guhamagara nitabwaga na Nyiramubande. Isubira mu byo mvuze, ijwi ryanjye rikangarukira, nahamagaye Asha inshuro zirenga 100 mu ijwi rirenga, ari nako nitabwa na Nyiramubande. Ibyo nabonye ntacyo bitanga, ntangira kuzenguruka iryo shyamba vuba vuba, ndetse ntangira kwinjira no mu buvumo buteye ubwoba kuko bwari mu mwijima mwinshi cyane, ariko nari nabaye ikihebe, ibintu byose mbikora nk'uwiyahura. Ishyamba nararizengurutse ryose ndarimara, intero ari Asha, nubwo nacishagamo ngahamagara nanone ntekereza ko nawe yaba yarashimuswe. Ishyamba ryose narimarishije amaguru, ubuvumo bwo nabuzengurutsemo bwose nk'umukerarugendo, ariko Asha nakomeje kumubura. Amasaha iyo yakomeje kugenda ashira, havaho imwe hajyaho indi, gutangira kunyiriraho. Umunaniro no gusarara byo byari byamaze kunca intege. Reka nkubwire ko igice icya 15 cy'iyi nkuru, urukundo nyarukundo, uko ubuzima bwacu bwahindutse umwanda, ari aha tukirangirije. Niba rero usigaranye amatsiko y'uko ibyakurikiyeho byaje kugenda, ntuzacikwe n'igice icya 16. Reka nkwibutse ko niba utarakanda subscribe kuri iyi channel ya YouTube, tugenda tubagezaho amakuru y'imyidagaduro hirya no hino ku isi, ndetse n'inkuru z'amasizon. Reba hano hasi ahanditse subscribe mu ibara ry'umutuku, maze ukandeho, urahita ubona n'akarango k'inzogera kari iburyo, nako ugakandeho kugira ngo buri uko dushyizeho inkuru ujye uhita uyakira kuri telefone yawe cyangwa se mu buryo bwa message no kuri email, bikubwira ko inkuru nyine tuyishyizeho. Imana ibaha umugisha, ndabakunda cyane.